inama y'umunsi y'abashakanye, kwirinda kuburana. Ese nge n'uwo twashakanye tubasha kuganira neza cyangwa ubwo duhora mu mazi zitajya zirangira? Birashoboka yuko byoroshye cyane ko n'uwo mwashakanye mukunze kwisanga mu kutumvikana ku kintu umwe muri mwe aba yavuze cyangwa se umwe aba yakoze maze bikabatera kuburana. Rimwe na rimwe tujya twibeshya ko turimo kumva icyo runaka ashatse kuvuga, ariko nyamara birashoboka yuko impamvu ari uko mu by'ukuri tuba twumva yuko twumvise kandi tutumvise. Birashoboka yuko hari igihe bisaba yuko abantu babasha kuganira kandi batuje cyane. Twebwe abantu rero twihutira kumva nabi kandi tugasimbukira ku myanzuro ari nayo duteza ibibazo. Ururimi rwose wabuvuga rero hari amagambo menshi muri rwo, ku buryo kuvuga ijambo rimwe bishobora kubyara ubutumwa utashatse gutanga. Bikabisaba rero kubanza ukabaza mugenzi wawe kandi utuje, ukumva yuko icyo yarashatse kuvuga nawe koko ari cyo kintu warushatse kumva. Ibyo ngibyo rero bikabiza batera kubanza gutuza, hanyuma no gusubizanya cyangwa se kuvugana ibintu mu buryo bwiza cyane. Ubuhanga bukomeye mu gihe nk'iki ngiki nubwo gutega amatwi ukumva neza icyo mwashakanye arimo gusobanura. Mu gihe rero urimo kumva niba utekereza yuko udasobanukiwe neza, byibura banza ubaze. Kugira ngo bisobanukirwe neza, wabwira nk'umukunzi wawe uti: none se ubwo butumwa bwawe burimo buravuga ko? Aha ngaha ugahita ukurikiza uko wabyumvise, ukumva yuko avuga yego. Mu gihe avuze oya, azongera gusobanura neza icyo yarashatse kuvuga, hanyuma itumanaho ryanyu ribe nta makemwa. Ntabwo usoma ibitekerezo by'umuntu, ikindi rwose jya wibeshya kuko nyine uri umuntu. Buri wese muri twe rero aba yibwira yuko ari mwiza, ariko burya ntabwo turi beza cyane nk'uko tuba tubyitekerereza cyangwa se tubyiyumvisha. Ni ibihe bintu rero ukora kugira ngo wirinde impaka za hato na hato? Ese ubona hari umuhate runaka kugira mu buzima bwawe bugufasha kuvugana neza n'uwo mwashakanye, cyangwa ahubwo ibintu byose biba biri ku murongo? Turifuza kukumva. Imana iguhe umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministry International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko wahamagariwe yo gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho nyinshi se zoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza mu bibazo? Umva yifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri kino kibazo cya nyuma, n'ibigisubizo cya wari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri ryiza rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu arimo programu zitandukanye zirimo nka pastoral studies, ubu ngubu akaba ari uburyo wakwiga kumuvuga butumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi biblical studies iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Uzanasanga kandi Christian counseling, zikaba ari inama za Gikristo zizagufasha mu buzima bwawe kandi zigagukomereza umutima. Gusobanukirwa neza ibi wasura urubuga rwacu ari rwo www.bibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 634. Wanatwandikira kandi kuri nemevangelisme@yahoo.com. Tuzishimira gusangira nawe ijambo ry'Imana.